Ni mu masaha ya mu gitondo bamwe mu banyeshuri barimo kujya ku mashuri mu muhanda rwagati abana bitwaje isombe bavuga ko basanzwe bajyana buri wa gatatu ku kigo cyabo bigamo cya GS Mahas bamwe mu baturage bavuga ko ibi bidakwiye ngo dore ko batizeye uburyo rino sombe ritunganywa mu kigo ikindi bakavuga ko ngo bamwe mu banyeshuri baturuka mu ngo zabo batabashije kurica mu masambu yabo bangiza imyaka y'abaturage harimo imyumba atinzwe mu mirima ndetse ngo n'isombe ziba ziteye ku ngo zabo bakaziba ntago bikwiye kuko ababyeyi ntago babizi ni nk'uko kera bavanga abana bazana imyeyo yo gukora isuku mu kigo ariko ababyeyi batabizi ubundi hari ibikoresho byagakozwe n'ikigo ariko urabona nk'umubyeyi niba mu gitondo umwana avuze ati badutumye isombe umwana itabyuka n'iki isombe kuko bavuga ngo baranamwirukana natayijyana ntago ibi ngibi ababyeyi baba babizi neza ngende kumva ikigo cyagombye kubyigaho numba cyarateguye ko abana barya isombe bakajya bagenda bakareba nk'ahantu bayigura cyangwa se bakareba ibindi bintu babagabura kuko abana barangiza n'isombe ntago tuyigirira icyizere bagenda bayangiza no mu nkike zano zuba twarayiteye naho bagenda bayivuna abana baracunga umuntu adahari bakaza bakajya ku rugo rwe bakavuna isombe bakayijyana ubundi umuntu yavuga bakavuga ati ni mwarimu Ferede wayidutumye ubwo rero umuntu yavuga bakavuga ngo ni mwarimu baba batumye isombe kandi bakaza bakuyivuna ku rugo rw'umuntu batanayisabye umuntu ubwo ibyo bintu sabe zashoboka koza bangiriza umuntu Murasaba iki nk'ababyeyi? Barasaba yuko babatekera ibiryo byabo bakabazanira ibishyimbo bakabagura n'ibindi bakajya babatekera bakareka kwangiriza umuturage. Nose ko natwe bariko tuba duteze kurya. None bakaza bakakatwi bakakajyana ku isombe. Abanyeshuri barabiba. Baraza bakayivuna badumba byayi badahari bakayijyana. Iki kibazo kimaze igihe kingana iki? Ego ko hashize igihe kinini isombe bayitwara. Baraza bakayitwara. Ibigo bafite n'ubutaka bakaba banahinga za mboga kugira ngo babana kugira ngo bagende nkireba nk'ivumbi ririho mu nzira reba bamwe bayikurura hasi abandi bagenda bayirwanira utayijyanye akavuga ati mu mwego gakeya mbese n'ubuziranenge bwaho cyangwa se na yasuku yahe bya bintu byaturutse ntago haba hazwi kandi kubigaburira abana b'igihugu tamenya ngo isuku yisombe ntago ibiri burongo ntago tubizi ntago tuzi imiti bayitera kugira ngo izamikorobe zibe zavaho ntago ntambese ibi bintu nawe urabona ko nta buziranenge bifite byizewe ibi byatumye tujya ku biro by'umurenge wa Ntarabana ku isambiri n'iminota 58 nta munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wari wakageze ndetse nta n'umukozi w'umurenge usibye umuparano ndetse n'abari baje kwifotoza ngo bashake indangamuntu ku murongo wa telefone n'ubuyobozi bw'iki kigo cy'amashuri nabwo ntitwabasha kubona uyu muyobozi w'iki kigo kuko inshuro zose twamuhamagaye ntiyigeze yitaba ndetse n'ubutumwa bugufi ntiyabusubiza ibyatumye ku murongo wa telefone tuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Rulindo madamu Mukanyirigira Judite avuga ko kino kibazo batari bakizi ariko kigiye gukurikiranwa ndagikurikirana niba ari muri gahunda school feeding byose ni gahunda ihari yashyizweho tushyizemo n'imbaraga kugira ngo ishobore gufasha abana b'abanyarwanda ariko nanone ntabwo abantu bagomba kuyikora bagifite n'ibindi bangiza ntabikurikirana niba ariko bimeze gahunda yo kugaburira abana ku bigo by'amashuri ni gahunda yashyizweho na guverinoma y'u Rwanda ariko nanone ababyeyi bakaba bagira amafaranga batanga mu kwita ku bana biga muri ibyo bigo by'amashuri ndetse na leta igagira uruhare rwayo ishyiramo hakibazwa igituma aba bana bashobora gusabwa isombe bagomba kujyana ku ishuri ngo babone icyo barya bikakuyobera ubwo ubuyobozi buriya bwadutangarije umurongo ngenderwaho bafashe kuri kino kibazo kigaragazwa n'ababyeyi ndetse n'abaturage batuye muri uyu murenge wa Ntarabana tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha BTN TV mu karere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda Ndindahiro Valens Papi aya makuru yamenyekanye ku isaha saa 12 za mu gitondo ushyira saa moya za mu gitondo nibwo bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Jari mu kagari ka Gateko bavuga ko batunguwe no gusanga uruhinja rw'umwana rurambitse mu rutoki rurimo ruravirirana amaraso ubwo twahageraga twasanze uru ruhinja rurambitse mu mufuka rurambitse no mu byatsi iruhande rw'uru ruhinja hari hari ibirahure bikataguye ndetse n'amata n'imyenda y'uru ruhinja nayo yari harambitse ni mu gahinda kenshi n'amarira adahwema kugaragara mu maso y'aba baturage baturiye aka kagari ka Gateko bavuga ko uyu mwana ari umuziranenge atagakwiye kuba yicwa n'imbeho gutya
Aba baturage kandi basaba ubuyobozi ko bwagira icyo bwakora uyu mukobwa wabo wataye uyu mwana ahanga utamenyekanye amazina kugeza ubu ngubu utaranamenyekana yatabwa muri yombi cyangwa agakora ubushakashatsi bw'imbitsi bakareba niba yabasha kuboneka. Bamwe mu baturage twaganiriye umvuko babitangariza BTN TV. Uyu mubyeyi wabyaye n'umwana yabashije kugira ngo faturulera rukure kuri nyababyeyi arumukure hose. Twa turi kuvuga tuti se we ntari hafa ahangaha kudufasha tukagira ngo tube twamubona ku buryo tumugaragaza umu hano tukaba akatubwira impamvu bino bintu yabikoze. Birababaje cyane kara akahinja kavutse nko mu masaha 9 buryo saa 10. Ntabwo twamenye icyabimuteye natwe tugomba kumubona nyine akaba yadusobanurira ukuntu byagenze. Uko bino birahure yazanyemo hano muri amvirope byagaragaza yuko ashaka kugira kuko umwana yari yamufasha mucurika muri ntuza mu mifuka amaze kumucurika mu mifuka akabona kareba hejuru intuza nyine mutureba mu hasi muruza mu mufuka. Ni agakobwa. Ngibwo mbyumvishe bakibivuga nza kureba. Ubwo no kuvuga ngo nange ikintu nakongera ku bantu batwara inda bagomba kuba babakurikirana bakajya bazibyara ntibakore ibintu byo kwica nk'uko nguko. Umwana muri iki gitondo cya kare yarangije ahita mutaragenda. Bisa nk'aho urwo ruhinja rwari rukivuka rwose nk'isaha imwe cyangwa ebyiri. Umva nyine ni ikibazo kuba umubyeyi ashobora gutwita umwana amezi 9 yose yamara kumubyara akamuta agahita amuta aho ngaho akagenda. Ntabwo ari ibintu by'umuntu w'umubyeyi. Byiza uruhinja rumaze kugezwa kwa muganga rugashakirwa aho rurererwa kugira ngo rubashe kubaho byarufasha cyane. Kuko ndaje nsanga habereye ikibazo kandi kitureba nk'ababyeyi gusa birababaje nta n'ikindi kintu nakongeraho. Ariko nk'amwe mu buyobozi bukora ubuvugizi muri abo bakobwa baba batwite bamwe baba bihishe mu mazu barebe yuko wenda rwose hari icyo mwaba. Birababaje nta kindi nakongeraho. Njyewe bamama gikwifune mu gitondo bamenyesha yuko hari umwana bataye mu mudugudu wacu niko nihutiye kujya gushaka umujyanama w'ubuzima ushinzwe umubyeyi n'umwana. Turazamukana tugeze muri karitsiye dusanga umuyobozi w'umudugudu aramumanukanye hanyuma we yahise akomerezaho kwa muganga natwe tuza gushaka amakuru hano kuri tere dusanga nyine hari ibyo yasize ibirahure iducupa amata y'inyange hariho n'amaraso oya ngiye ntago yangiye rwose niyo mubona ntago twakirana umwana aravuna ngiye niyo mpamusangana ari kumwitware ibyakozwe ni ubunyamaswa. Ngiye bampamagaye babonye agafuka kanyeganyega kari mu nsina noneho mpageze mbona karanyeganyega nteze ugutwi numva harimo umuntu numvise harimo umuntu ndanabibasobanura ndababwira nti harimo umuntu bati harimo umuntu harimo umuntu ubwo nayikoresheje buryo kinjya guhamagara Valence ndamubwira nti tubonye uruhinja hariya ati se ni ruzima nti ni ruzima ati nimwihutire kurujyana kwa muganga ubwo aba umutekano wo hirya na mudugudu baba barahageze abafatanya n'abaturage baramuzamura bamushyira mu modoka bamujyana kwa muganga. Ubwo twakubukaga muri uru rutoki ruherereye mu kagari ka Gateko twerekeje ku bitaro bya Poste du Sante Gihogwe aho uyu mwana yari yerekejwe n'ubuyobozi bw'umudugudu ngabe yabasha kuba yakitabwaho barebe niba yagarura ubuyanja. Ubwo twagiraga twahuriye n'umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu kagari ka Gateko Hirwa Ephrem mu kiganiro twagiranye n'abaganga bari kwita kuri uyu mwana batangarije BTN TV ko uyu mwana yavukanye ibiro bibiri ndetse uyu mwana ari na muzima. Ni mu gihe akomeje gukorwa iperereza ry'abataye uyu mwana mu rutoki ubuyobozi nabwo budutangariza ko budahwema kuba bukomeje gukora iperereza ngo barebe niba bamenya uwaba yataye uyu mwana muri uru rutoki ngabe yashyikirizwa ubuyobozi nagira igitangazwa n'ubuyobozi kugerekeranye n'uyu mwana tukazabibatangariza amakuru yacu ata. Nge ndi Imana Ishimwe Pierre, BTN TV Rwanda i Kigali. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara n'igisirikare cy'u Rwanda RDF rivuga ko mu masaha 10 n'igice z'urukerera aribwo abasirikare ba FARDC bari hagati ya 12 ndetse na 14 binjiye ku butaka butagira nyirabwo butandukanye u Rwanda na Congo mu karere ka Rusizi zirasa ku mupaka w'u Rwanda. Ingabo za Congo zongeye kugaruka ahabereye ubwo bushyamirane
ahagana ku isaha 10:54 za mu gitondo zisukuraho kukurasana kwabereye. Iri tangazo rikomeza rivuga ko nta muntu akomeretse ku ruhande rw'u Rwanda ndetse ubu ngo nta kibazo gihari. Abaturage baturiye umupaka wa Rusizi ya kabiri bavuga ko amasansu bayumvishe mu rukerera nk'uko babitangarije BTN TV. Ya twayumvishe cyane ngo tuzi ko kuko twitwe hano haruguru mu musozi twayumvishe duhita ko tubyutsa abana nyine turahuza mu masaha ni munini cyane kabisa. Uriya banza kubitira hano hakurya avayo mbona byongera kubitira hariya muri esikariye hari noneho bakubita menshi cyane kabisa. Nakoze ntibyabuze nk'iminota nka mirongo kugeraho bigacejeka hashyiraga inzu ngo birarangiye bikongera bigakubita none siko mbyutsa abana mbyutsa n'umugore twagiye ruguru nyine aho bitatugera uretse ko nta n'ubushobozi bafite mbona nakwiyumvikira kuko nta mahoro ni ukuvuga ngo byabaye nko mu masaha 10:04 bujya gucya twagiye kumva twumva nyine amasasu ari kuvuga ariko nsohotse ngeze hanze munsi y'inzu kugeza ubwo n'umugore yabyutse n'abana ngombwa ko dusubira mu nzu kuko ni hakurya y'iwanjye aho ntuye twayumvagira amasasu menshi cyane ngombwa ko ndugeze umugore nyine asubira mu nzu maze kuba nko mu masaha 10:00 gushyira saa 10:00 babarekera kongera kurasa kuva ngo nyine twagize ubwoba cyane biba ngombwa yuko nyine abantu benshi cyane babyutse bikaba ngombwa yuko n'abandi bamwe muri twe kabajije no kujya abenshi bashaka no kujya no mu bihuru ducika nyine tukaba ngombwa ko dusubira mu mazu ariko bimaze kuba ngo mu masaha 10:00 bigiye guca nyine n'amasaha serekeye kongera kuraswa ubwo gutangira nyine gutangira kuva mu mazu nyine tujya mu mirimo isanzwe nyine ntabwo yashaka no kusanga no mu nzu kuko barasaga kubera ko ngenda yakuna yaho nyine ntubyumva nyine ngo biri kuza mu nzu kubera amasasu menshi cyane. Amasasu twayumvishije aya mbere yari saa 3:30 z'umugoroba yarire mu gice cy'ipanze aya kabiri yari mu rukerera saa kumi aya kabiri numva amaze nk'amasegonda 50 kuko nuko ngo urwara urufaye cyakora bavuga ko ntabwo babyabateye kuko bizera umutekano w'igihugu ikindi kandi ngo nabo barafatiye mbere mu kwicungira umutekano kugira ngo barinde ibyagezweho niho abanyarwanda babashije kongera gutangira komoka hajya kujya muri Congo kuko batangiye kubona abakongomani nabo batangiye komoka nuko imirimo nyine ikomeza gutyo kugera magingo angana ku gahunda zihagaze ko biri kose ntabwo twabura kutagira impungenge ariko tuba tuzi ko twebwe imbibi z'igihugu cyacu zirinzwe nta kibazo twagezemo cyane tugomba kwicungira umutekano kugera ku buryo hatagira uwaduca mu rihumye ngo aze guhungabana bya bindi twageze uti twigereyeho. Icyo twizeye cyo ni uko twebwe ku bushobozi bw'umutekano tuzi neza busigasiwe bw'abanyarwanda tuzi neza ko nta muntu waza kutumeneramo no kuvuga ngo agahengo dufite nuko n'abavuye muri Congo baba bagiye gushaka bagiye guhahira muri Congo bageze hano nyine mu gihugu amahoro kangombwa ko dutangiye nyine kumva agatima gatangiye gutekana buhoro ariko n'umuntu yakujya muri Congo ntabwo bimeze neza. Si ubwa mbere ubushotoranyi nk'ubu bubaye ku ruhande rw'ingabo za Congo kuko no muri kamere umwaka ushize umusirikare wa Congo yararashwe ubwo yinjiraga ku mupaka wa La Petite Barriere uri mu karere ka Rubavu arasa ku bapolisi bari ku burinzi ndetse no ku baturage bambukaga mu gushyingo naho umusirikare wa Congo yarasiwe ku butaka bw'u Rwanda nabwo yarenze imbibi. Ubushize kandi indege y'intambara ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo yinjiye mu Rwanda inshuro nyinshi ndetse iza no kuraswaho isubira igoma ya ku ruhande rumwe. Congo n'u Rwanda bimaze iminsi bireba na ingwe nyuma y'imirwano mishya yatangijwe n'umutwe wa M23. Congo ishinja u Rwanda gufasha uwo mutwe ndetse u Rwanda rukabihakana rugashinja Congo gukorana n'umutwe w'iterabwoba wa FDLR. Akimana Ernest, BTN TV mu karere ka Rusizi.